Munyemere rero uyu munsi nsubize umubare w'abantu benshi bambajije ku mwami Mswati wa gatatu wa Eswatini ingi yahoze ari Swaziland. Muribuka ko umwami Mswati wa gatatu yahinduye izina ry'igihugu cye ugisigaye cyitwa Eswatini aho kuba Swaziland. Uyu mwami yatangaje ko Swaziland yahinduye izina kitwe Eswatini tugiye hizihizwaga yubire y'imyaka 50 Swaziland yari maze ibonye ubwigenge hari mu mwaka wa 2018. Yatangaje ko guhindura iryo zina biri mu murongo wo gusigasira ko igihugu cyitwaga mbere y'ubukoloni. Izina rishya rero Eswatini bisobanura ubutaka bw'abaswazi. Swaziland yabonye ubwigenge mu mwaka wa 1968 iva mu maboko y'Abongereza. Umwami Mswati wa gatatu rero yavutse mu mwaka wa 1968 tariki ya 19 Mata. Amazina y'inyakuri ni Makosetive Dlamini, akaba ari umwami wa Swaziland ndetse akaba ari n'umukuru w'umuryango w'ibwami wa Swaziland. Ubu nyine yahindutse Eswatini. Uyu Mswati wa gatatu rero wemera ndetse akanasengera mu itorero rya Gikristo yahawe iri zina mbabwiye haruguru rya Makosetive nk'igikomangoma cyari cyambaye ikamba. Iri zina risobanuye umwami w'amahanga yose, King of all nations. Yavukiye mu gace ka Manzini aho ngaho muri Swaziland ariyo Eswatini, akabavuka ku mwami Sobhuza wa kabiri nawe wari ufite abagore benshi cyane bagera ku 125. Akabavuka ku mugore muto witwa Ntfombi Tfwala, akaba ari nawe mwana wenyine yabyaye. Mswati yimye ingoma tariki ya 25 Mata mwaka wa 1946 ubwo yari afite imyaka 18 gusa y'amavuko. Akaba yarahise aba umwami wa mbere wimye ingoma akiri muto icyo gihe ku isi. Mswati kandi yamenyekanye cyane ku isi kubera gukunda abagore cyane, akaba kuri ubu bivugwa ko afite abagore barenga 15. Ariko hari amakuru yigeze kuvuga ko umugore wa 8 Senteni Masango yitabye Imana muri 2018, bikavuga ko yaba yariyahuye. Mswati wa gatatu n'umwe mu bana benshi b'umwami Sobhuza nk'uko nabibabwiraga haruguru. Sobhuza wa kabiri nawe wamenyekanye cyane mu kugira abagore benshi, dore ko mu gihe cy'imyaka 82 yamaze ku ngoma yari afite abagore 125. Mswati wa gatatu rero yabonye izuba amezi ane mbere y'uko Swaziland ibona ubwigenge ku gihugu cy'Ubwongereza. Akiri muto yize amashuri y'abanza mu ishuri rya Rosita rizwiho kwigamo abana b'ibwami, akaba yarakoze ikizamini cya leta gisoza amashuri abanza mu mwaka wa 1982 aho yakuye amanota ya mbere mu mibare n'icyongereza. Nyuma y'amashuri abanza yahise akunda cyane igisirikare cy'ibwami, aho yahise ajya mu gisirikare cy'ubwami kizwi nka Ombudsman Swaziland Defense Force. Icyo gihe yari we mwana wa mbere ukinjiyemo mu myaka. Hanyuma mwaka wa 1942 nyuma yuko se atanze inama nkuru y'ibwami yamutoye nk'umwami uzasimbura se ku ngoma, icyo gihe akaba yari afite imyaka 14 y'amavuko. Mu myaka 4 yategetse ataruzuza imyaka 18 yategekerwaga n'abagore babiri b'umwami aribo nyina Ntfombi n'uwitwa Shongwe, bakaba barategekaga mu izina rye mu gihe we yari yaragiye gukomeza amashuri ye mu gihugu cy'Ubwongereza mbere y'uko agaruka mu gihugu aje kujya ku ngoma. Ku myaka 18 iminsi 6 y'amavuko mu mwaka wa 1986 yageze ku ngoma ya cyami, akaba yari we mwami wa mbere ugiye ku ngoma akiri muto kugezana n'ubu umwami Mswati wa gatatu na mama we ufite izina ry'ubugabekazi rya Indrovukazi bivuga inzovu ngore nini, bafatanya kuyobora ubwami nk'uko itegeko nshinga ry'igihugu ribiteganya. Kugeza uyu munsi Eswatini nicyo gihugu cya mbere kiyoborwa n'umwami ahafite uburenganzira ahabwa n'amategeko bwo gushyiraho minisitiri w'intebe akanamukuraho uko abyifuza muri Afurika yose.
Mu mwaka wa 2004 Mswati yashyizeho itegeko ryemerera itangazamakuru kwigenga no gutangaza ibyo rishatse. Ariko Amnesty International yagiye inenga ko ridatanga uburenganzira busesuye bwo guhitangazamakuru kuvuga ibyo rishaka, nubwo abanyamakuru bo muri Swaziland bitangariza ko iri tegeko ribahagije. Hanyuma mwaka wa 2001 mu rwego rwo kugabanya ubwandu bw'agakoko gatera sida afatanyije n'umukobwa we igikomangomakazi, bashyizeho ubukangurambaga bwo gusaba abaja bose kudakora imibonano mpuzabitsina mu gihe cy'imyaka 5 mbere yo kugeza ku myaka 18. Ariko yaje kwangiza iri tegeko mu gihe yahitagamo umuja wabaye umugore we wa 13. Usanze umwami wa Swaziland aba yemererwa n'itegeko gushakana n'abagore babiri, akabatoranyirizwa n'abajyanama b'umwami. Undi mugore yakwiyongeraho yemererwa kumushaka gusa uko yamuteye inda kubwo ubucuti bw'ibanga babaragiranye. Nanone ariko imyitwarire y'umwami Mswati yagiye itavugwaho rumwe n'abantu banyuranye, ahanini bitewe n'uburyo yagiye agaragaza gusesagura imitungo y'igihugu bitewe no gushaka abagore benshi, aho bisaba ko buri mugore we agomba kugira ahantu heza aba kandi hubatswe n'amafaranga ya leta, ndetse abagore bakaba bakunda ibintu bihenze cyane. Uretse ko na Mswati ngo akunda ibintu bihenze, ubukungu n'imitungo ya Mswati nabyo byagiye binengwa cyane. Ubwo imodoka yo mu bwoko bwa Maybach 62 ifite agaciro k'ibihumbi 500 by'amadolari y'Amanyamerika yavuzweho byinshi kugeza ubwo atanze itegeko ribuza abantu kuyifotora. Ikinyamakuru Forbes cyatangaje mu mwaka wa 2009 ko Mswati yari mu bantu 15 b'abami bakize cyane, aho icyo gihe yari afite ubukungu bungana n'amadolari miliyoni 200 y'Amanyamerika. Mu mwaka wa 2004 ikinyamakuru Time gikorera muri Swaziland cyatangaje ko uyu mwami yasabye leta yo kwitanga miliyoni 15 z'amadolari y'Amanyamerika mu rwego rwo kubakira amazi abagore 11 yari afite icyo gihe. Ariko abavugizi b'umwami batangaje ko ibyo atari byo, ahubwo ko yaraye kubaka andi mazi y'ubwami afitiye igihugu akamaro. Mu mwaka wa 2008 urubyiruko rw'abaskoti biraye mu mihanda barigaragambya bitewe n'uko abagore b'umwami bakoreshaga amafaranga atagira ingano mu bikorwa byo guhaha. Hanyuma muri 2002 umuryango Amnesty International watanze ikirego urega uyu mwami ko akoresha itegeko mu guhitamo abakobwa agira abagore nyuma yuko umwana w'umukobwa wigaga mu mashuri yisumbuye Zena Mahlangu ashimutiwe n'ingabo z'umwami akaburirwa irengero, nyuma akaza gutangazwa ko ari we uzaba umugore w'umwami. Ariko ibi birego bya Amnesty International byaje guteshwa agaciro. Umuco wo gukunda abagore kuri uyu mwami bivuga ko yaba ukomora kuri se umwami Sobhuza. Nabibabwiye haruguru, umwami Sobhuza yaranzwe no kugira abagore benshi bagera ku 125 mu gihe cy'ingoma ye yamaze imyaka 82. Bivuga ko mu gihe cy'umwaka umwe yagombaga gushaka abagore bari hagati y'umwe cyangwa babiri. Uretse ko gushaka umugore mushya kuri Mswati wa gatatu ari igikorwa ngarukamwaka, aho mu gihugu cya Swaziland bakora umunsi mukuru w'umuco bagatoranya umukobwa mwiza ukiri muto kandi w'isugi bakamuha umwami nk'umugore wiyongera kuba hari, akaba rero ari kimwe mu bintu bizwi cyane hariya kwa Mswati. Muri make icyo wasigarana ku mateka ya Mswati wa gatatu. Mswati wa gatatu azwi kandi mu rurimi rwabo nka ingwe nyama ya Maswati, intare y'Abaswati. Niwe mwami utegeka igihugu cyonyine muri Afurika yo munsi ya Sahara isigaranye ubutegetsi bwa cyami. Mswati ategeka igihugu gifite ubwandu bwa sida buri ku gipimo kinini kurusha ahandi ku isi, aho ku kigereranyo umuntu umwe muri bane abarwaye sida nk'uko OMS bivuga. Ni ukuvuga abantu bane bahagararanye umwe abarwaye sida muri Swaziland. OMS ishima ingamba zafashwe n'ubwami. Ubu 95% by'abanduye sida muri Eswatini bazi uko bahagaze, 95% bafite imiti igabanya ubukana, kandi 95% by'abafata iyo miti isa n'iyamaze iyo virusi mu mibiri yabo. Mswati anengwa kubaho mu buzima nyine buhenze mu gihe hafi 60% by'abaturage babaho mu bukene, aho batunzwe na munsi y'idolari rimwe n'ibice 90 ku munsi nk'uko banki y'isi ibivuga.
ubu yacite kare buza gufotora imitungo y'ibwami harimo nk'imodoka z'ibwami nyuma yuko imodoka zihenze cyane agura niza gurira abagore be zarakaje abaturage bo bivugwa ko bakenye cyane nubwo iki gihugu aricyo gifite imiyoborere ya cyami ijana ku ijana ariko mu bihe bishize abaturage batangiye kwigaragambya bashaka ko nacyo cyinjira mu butegetsi bugendera kuri demokarasi gusa ariko nanone mu myaka ishize Sam Mukombe wahoze ari umunyamabanga wa Mswati wihariye muri 2004 kugeza muri 2011 yatangaje ko umwami ari ingenzi cyane ku gihugu cy'abaswazi kubera ko ari ikimenyetso cy'ubumwe n'ikirango cyabo yabishimangiye neza avuga ko abantu bakunda umwami kandi bemera ko bamuhawe n'Imana arabifuje rero ko tumugira umunyapolitike w'icyumweru nizere ko volume zose mwamariyemo turebere hamwe amwe mu magambo yagiye avuga nubwo atari menshi uyu mwami yigeze kuvuga ngo guhindura izina ry'igihugu biri mu murongo wo gusigasira uko igihugu cyitwaga mbere y'ubukoloni izina rishya Eswatini bisobanura ubutaka bw'abaswazi ndashaka gukuraho uko dufatwa iyo tugiye mu mahanga igihe cyose twebwe abaswazi iyo tugiye mu mahanga batwitiranya n'abasuwisi Switzerland yaranavuze ngo ugira ubwoba bw'amagambo ntagira umutima wo kugira icyo akora iyo utinya kuvugwa ntushobora no gukora iyo ukunda gukora ntutinya kuvugwa uyu mugabo yashimangiye rya jambo rigira riti inzoka ushobora kubonesha amaso ntishobora kukuruma burya inzoka iryana ntushobora gupfa kuyibonesha amaso ni nk'ibuye ryagaragaye ntiriba rikesha isuka ni nk'imbwa imoka cyane burya ntiryana hanyuma muri 2019 yigeze gushyigikira abanyataiwan agira ati turahamagarira umuryango w'abibumbye kongera gushimangira ihame ry'isi yose ryo gushyira hamwe kw'ibihugu byinshi biwugize mu kwemerera Taiwan kugira uruhare mu bikorwa by'umuryango w'abibumbye uyu mugabo yaravuze ngo gutera imbere nibika kwibagize gakondo muri make kujya hejuru nibigatuma wibagirwa ibyo wasize hasi kureba hejuru ntibivuze kwibagirwa ibiri hasi uko utumbagira kurushaho nibikaguhuma amaso ngo wibagirwe ibiri hasi cyane ko hazamuka hose burya haba hanamanuka kuzamuka kurushaho ujye wiyoroshya kurushaho kubera kuko wazamutse ni nako wamanuka ujye witwararika rero kuri bariya usize hasi na bariya mu bisika nawo uzamuka bo bamanuka kubera ko igihe cyawe cyo kumanuka nikigera nibo bazakuramira ariko iyo wiremereje igihe cyawe cyo kumanuka kikagera uburu kuramira ugasandara Mswati wa gatatu yaravuze ngo dukeneye kubona inzira n'ibisubizo byakwihutisha iterambere mu bukungu dukuraho inzitizi zibangamira iryo terambere aranavuga ngo ubumenyi ni nk'umurima iyo udahinzwe nta musaruro utanga niba utekereza ko ubumenyi buhenze noneho ngo uzagerageza ubujiji bise binyibutsa rya jambo rivuga ngo niba utekereza ko kugira ubuzima buzira umuze bihenze gukora siporo ngo birahenze kurya izo mbuto ngo birahenze noneho uzagerageza uburwayi Mswati wa gatatu yaravuze ngo igisubizo kimwe kiramba gishobora gutinda ariko kikaruta ibisubizo igihumbi bibonetse vuba ariko by'igihe gito yaranavuze ngo igihe ni amafaranga ariko amafaranga si igihe amafaranga watakaje waziba icyuho cyayo bigashoboka ariko ku gihe ntibishoboka arongera aravuga ngo iyo ushaka kumenya ibibera i Uganda ubaza abaturuka i Uganda iyo ushaka kumenya i Uganda ubaza abaturuka iyo mu magambo yose Mswati wa gatatu yavuze rekanya soreze kuri iri ngiri uyu mwami yaravuze ngo akazi gakomeye k'ejo hazaza kagirwa n'ibyifuzo bisobanutse bya none abamwifuje rero nizere ko amwe mu magambo Mswati yavuze harimo abanejeje ntihaburamo ijambo usigarana rwose iri jambo rero ryagucitse reka duhurire kuri YouTube channel /TV genda ukore subscribe tuye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ushobora no kunkurikirana kuri Instagram no kuri Twitter nitwa dashimo 250.